Nabanye n'icyo gikomere na n'uyu munsi nikijya kimvamo. Uyu ni uwo twahaye izina rya Uwera, avuka mu karere ka Kamonyi. Mu buhamya bw'ubuzima bushariye yanyuzemo nyuma yo guterwa inda ku myaka 18, aravuga ko byamusigiye ibikomere bituruka ku itotezwa yakorewe n'ababyeyi be n'abandi bo mu muryango, nyamara ari bo bakamubaye hafi. Nabyaye narigaga, ngeze muri tronc commun. Bamajije kubimenya, barambwira ngo kugira ngo nzabahamagare mbabwira ko nabyaye, nzabahamagare mbabwira ko napfuye. Majije kubyara, nahamagaye wundi wanteye inda, ubwo arambwira ati: "Reka reka, inda si iyanjye." Kunjyana mu rugo, ibasi nkaba ntayifata, ngo sinayikarabirizamo ikinyendaro. Umwana yarira, jya guterura diporome yawe yarize. Iwacu banyanga, bantoteza, bansohora, bakanjugunya hanze, ngo ujya kurara hanze. Uyu ahamya ko hari benshi banyura mu buzima nk'ubwo yanyuzemo, bikabakururira ibikomere bidakira, bityo akavuga ko ijwi ryabo ryahabwa agaciro mu muryango. Agahinda rero abana b'abakobwa ko baragafite, kuba bagafite, urumva baratotezwa, ntawe bereka, nta n'uwo babwira. Icyagakozwe ni uko byibuze niyo uwamuteye iyo nda amutereranye, ababyeyi ntabwo bakagombye kumutererana. Nyamara bamwe mu baturage baranenga ababyeyi bakomeje kugira iyo myumvire ikurura bamwe mu bangavu urupfu. Hari uwo byabayeho banayikuramo rwose, iramuhitana, afite 17. Wenda n'iyo nda nubwo yaba yizanye, akamureka akayibyara, n'ubundi biba byahuye. Babona babyarira mu rugo, bakabyara imbyaro zitateganijwe, iwabo ntibabyishimire se, bikabarakaza, bikaba ngombwa ko umwana agira uburakari nawe akava mu rugo. Urabona, iyo ubyaye nk'umwana ukamutererana, buriya uburenganzira bw'umwana buri kuba umwe, ariko iyo umwegereye umwana, ukamugira inshuti y'umuryango, umwana nawe akumva ko uri umubyeyi. Musemakweli Andrew ni umuyobozi wungirije wa porogaramu Igire Wubake Ejo mu muryango w'ivugabutumwa ufasha abangavu babyaye imburagihe, AEE mu Rwanda. Ntajya kure y'iri hohoterwa aba bakorerwa mu muryango, ariko akavuga ko hagikenewe ingamba zigisha abagize umuryango kugira ngo hirindwe ingaruka zikomeye zaba ku wabyaye ari umwangavu. Hari ababi batabyumva, bumva ko hari igisebo mu muryango, umwana agahitamo n'uko ataba muri uwo muryango, akajya kwibana cyangwa kubana n'abandi, cyangwa se agahitamo no kujya mu mihanda. Turasaba yuko natwe ababyeyi twahinduka. Imibare ya Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, MIGEPROF, igaragaza ko kuva mu kwezi kwa karindwi kugeza mu kwa 12 2022, abakobwa 13,000 bari munsi y'imyaka 19 aribo batewe inda imburagihe mu Rwanda. Nyamara hakibazwa ibyakorwa mu gukurikirana imibereho y'abo mu miryango bavukamo, mu gihe ikibazo gisa n'igikomeje kuburirwa umuti. Ingabire Gina, Isango Star.